Ibihe byiza waho uri hose hatandukanye ndagusoje kandi ndakwifuriza amahoro n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye. Nimba bitanameze neza, humura bizagenda neza nago ariko bizahoca. Dusobanura amazina agezweho, ushobora kwita umwana wawe wogiye kwibaruka. Dusobanura izina, umuntu akimenya imico n'imyitwarire imuranga. Dusobanura amazina abiri y'abantu bakundana, bakamenya nimba urukundo rwabo rushoboka n'uko rushobora kuba ruhagaze. Ibyo byose ubikeneye, jyahandi ku bitekerezo wandike amazina wifuza ko tugusobanurira, yaba wowe ubwawe ndetse n'uwo muri mu rukundo. Tuzabigukorera vuba. Kora subscribe dukomeze kumana 5/5 ubisangize abandi, urabuduhaye inkunga ikomeye. Reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye izina, Thacien. Thacien ni izina rihabwa abana b'abahungu, rikomoka mu rurimi rw'Igifaransa, numerology, risobanura hamwe nisesengura, mumiterere y'ibanga, kuba inyangamugayo, Igitambo, Umukunzi. Thacien ni umuntu wiyoroshye, ucisha make, uzi ubuzima kandi rimwe na rimwe uca mu buzima bugoranye kugira ngo azabe icyo ari cyo. Thacien ni umuntu ugira imyumvire iri ku rwego rwo hejuru bihambaye, kuko rimwe na rimwe yigiramo inzozi nyinshi z'ukuntu ashobora kuba icyamamare atazi inzira bizacamo. Ni abanyamahirwe kuko ntabwo bakunda kugira amahirwe yo kuvukira ahantu hafatika cyangwa hari ibintu, ariko bagira amahirwe yo gutera imbere kandi bakabasha kugera heza mu buzima bacamo butandukanye. Thacien ni umunyemano kandi wigiramo Imana aba yiyumvamo. Mu mikurire ye cyangwa mu buryo abayeho, aba yumva yifitemo ibyiyumviro by'ukuntu azagaragaza impano ye, yaba mu kuririmba, mu kuba umuhanzi mu bintu bitandukanye. Thacien ni wa muntu wumvikana, uzi ubuzima, ikintu cyose iyo kimubayeho ntabwo ajya yiganyira cyangwa ngo yihebe, kubera ko aba azi ko hari impamvu yacyo. Thacien ni umuntu ushobora guca mu bihe bigoranye ariko akabyitwaramo neza, ndetse akishakamo n'ibisubizo ejo akaba umuntu utamenye. Thacien ni umuntu ufasha buri wese, uzi kubaho mu buzima bwiza kandi bwihariye. Gusa ni wa muntu wikubira kandi wikunda rimwe na rimwe, ushobora kuba nyamwigendaho, uretse ko nanone impuhwe ze ziba hafi kandi akabasha kwiyakira mu buryo bworoshye. Ni umuntu ugira inzozi nyinshi, wigiramo impano zitandukanye zishobora kumugeza heza, akava aho yarara akagera ku rundi rwego. Thacien akiri umwana, akura ari wa mwana uba wumva ko ibintu byose bishoboka cyangwa si bishoboke. Rimwe na rimwe mu buzima babayemo, ababona abaye mu buzima butari bwiza, agakura muri we yumva afite intego yuko yazagira icyo amarira be cyangwa ahakomoka. Gusa nanone bitunguranye, Thacien ushobora kuyoberwa uwo ari we bitewe n'ukuntu ushobora kuba waramusize ejo ugasanga ari uwundi wundi. Mu ishuri ni wa muntu ukora ikintu agikunze kandi akakigeraho, akakibyaza n'umusaruro wa nyawo. Ni umuntu uzi neza ubuzima kandi uzi no kubyitwaramo neza, kabone ko ashobora kuba yaraturutse kure habi akagera kure heza, akumva ko adashobora gusubira inyuma. Kugira ngo azapfushe amahirwe yabonye mu buzima bwe biba bigoranye. Ni wa muntu uhagarara ku izima kandi akumva ko icyo yagezeho atagitakaza, kandi azi kubana n'abantu mu byo abamo byose bitandukanye. Thacien mu rukundo ni umuntu ugira imbaraga nkeya, rimwe na rimwe zikaba zamukoresha ibintu bitari byiza, kandi akumva ko agomba kwatura akabishyira ku mugaragaro. Uretse ko nanone iyo yagukunze nawe ukamukunda biba mafi, muba mugomba kwibanira ubuziraherezo. Thacien ni wa muntu ugira amarangamutima menshi, ugaragaza ibimurimo uko byakabaye, najya yihishira ikimurimo cyose ashobora kukigaragaza biciye mu bitekerezo cyangwa mu bikorwa, yaba mu buhanzi ndetse no mu bindi bitandukanye. Ashobora kuba atabasha kwatura ngo avuge, ariko akavugira mu bindi bikorwa bitandukanye, yigaragaza uko ari, anagaragaza ibikorwa bye bitandukanye. Thacien ni umuntu uca mu buzima ushobora kuba busa nk'aho bwakamugoye, ariko nyuma akishakamo ibisubizo byamugeza aho izatandukanye. Gusa ntabwo ari bose, kuko rimwe na rimwe hari igihe iri zina rihabwa umuntu witwa Thacien akavukira mu bisubizo, kandi akabaho neza kandi akagira n'ubuzima bwiza bitandukanye n'uko byaba ari wa muntu tuvuga wavukiye mu buzima bugoranye. Impande n'impande iri zina rirahari, yaba abakomeye n'abadakomeye, yaba n'abakomeye kubera ko bafite ibyo bahereyeho, iri zina Thacien bararihawe. Gusa Thacien ni umuntu wumvikana kandi w'inshuti nziza, ushobora guteza imbere uwo azi cyangwa n'uwo atazi. Mu buzima twagenda
bana natwe we wumvise inkuru zacu kugera ku kizumva. Nge nitwa Mucuti Jacques, nifashe papa buzima. Reka mbashimire cyane, ndabizi mukunda kumbaza amazina menshi atandukanye, ariko nzajya mbibakorera vuba kandi neza. Naho ujyahandi ku bitekerezo nzahita mbigukorera ku kanya. Ndagushimiye, Imana ikomeze kundindire aho hose hatandukanye. Kurikira papa buzima ID dukomeze twiganirire.